Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu alongolinga. Boya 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 kotana Asana bomo Asana bomo aya Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu akabelinga bomo. Boya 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 kotana yes asana bomo Asana bomo Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu Chasea Yesu boya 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 ay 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 Asana bomo Asana bomo Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu akabelinga bomo. Boya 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 kotana Shabara kodina mwatina ngataya kushime Asana bomo aya Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu akabelinga bomo. Nimuze murebe Agizangute afitu uzima. Masia Yesu yangu yeusoni. Masia Yesu yangu yeusoni. Nimuze murebe Bigara afitu uzima. Biroro yangu yeusoni. Masia Yesu yangu yeusima. Masia Yesu Masia Yesu yangu yeusima. Boya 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 kotana biroro Asana bomo Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu akabelinga bomo. Boya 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 kotana Asana bomo Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu akabelinga bomo. Masia Yesu yamaye ubuzima. Nimuze murebe afite ubuzima. Mwami Yesu yankuyeho isoni. Masia Yesu yamaye ubuzima. Boya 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 kotana Asana bomo Asana bomo Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu akabelinga bomo. Boya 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 kotana Asana bomo Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu akabelinga bomo. Nimuze murebe afite ubuzima. Kolo Yesu yangu yeusoni. Masia Yesu yangu yeusima. Abebolanga bomoye Anobola karosuku Siana Boya kotala Asana bomoye Kolo Yesu alongolinga soni. Masia Yesu boya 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 kotala Asana bomoye Kolo Yesu Masia Yesu Masia boya boya boya
abantu bataricara mwe ntimuve hano, reka duhe umwanya Pastor Simon atumire Yesu muri iki gitaramo, hanyuma dukora ubwatsi. Reka dutange tuze no kubyuma mwe muretseho gato. Ongera ijwi. Ambitse impeta n'ikimenyetso cy'urukundo, nzakubanira, nzakubaha, nzakubahisha mu muryango, nzagukundira abawe, ntacyo ntazakora ku bwawe. Murakoze. Reka twumve Esther nawe bamuhe alliance, nawe nibaguha iyo mpeta, nawe ugira icyo ubwira umutware. Ukurikire. Dear husband, hari ijambo nshaka kukwibutsa twahereyeho muri uru rugendo rwacu. Ijambo ryo muri Bibiliya twasomye Yobu 8:7 aravuga ngo nubwo itangira ryawe ryari rito ariko amaherezo wakunguka cyane. Iri ni ryo jambo rya mbere nasangiye nawe, bityo Imana iriduheramo umugisha. Mbere na mbere ndashimira Imana yampuje nawe, irangije idukomereza urukundo kugeza iyi saha. Narayisenze nyisaba umugabo mwiza wuzuye ubuntu n'urukundo ndetse wuzuye icubahiro cayo. Imana yaransubije irakuma. Warakoze kunyizera ukampitamo mu magana menshi y'abari beza. Warakoze kunkunda kugeza naho bisoresheje iri sezerano ryo kubana nanje. Bityo nanjye ndagusezeranije ko nzagukunda mu bihe byose, nzagukomeza amaboko ngushigikire nk'umugabo Imana impaye, kandi nzakubaha nkubahisha. Ndongeye ngusezeranije ko nzagukundira umuryango, inshuti ndetse n'abavandimwe. Ndagukunda cyane cyane, niteguye kubana nawe muri byose kugeza isaha y'Imana igeze. Imana izamfashe kudatatira indahiro. Oh
Shiri